Muraho neza. None turakomeje n'indi topic kandi yitwa Auswanderung. Yego, ni ukujya kwibera hanze. Auslandsaufenthalt, ja oder nein? Kuba hanze, yego cyangwa oya? Ubwo kuba mu kindi gihugu ni mu yandi magambo. Niyo topic ufite. Das Thema meiner Präsentation ist Auswanderung. Ist Auswanderung. Kuvuga ngo presentation yanjye cyangwa se insanganyamatsiko yanjye ya presentation ni Auswanderung. Jetzt geht es um meine persönlichen Erfahrungen. Ubu ngubu ngiye kuvuga kuri experience yanjye. Ich möchte nur eventuell für das Studium. Ndifuza mbere na mbere kugira ute? Kwiga. Yego, kwiga kaminuza. Zum Beispiel nach Deutschland verreisen. Urugero, kujya kuyiga hehe? Mu Budage. Yego. Danach möchte ich aber schnell zu meinem Heimatland und zu meiner Familie zurück. Ariko nyuma yo kurangiza kugira ute? Kwiga kaminuza, ndifuza kugaruka iwacu mu gihugu cyanjye no ku muryango wanjye. Jetzt würde ich gerne über die Situation im Iran sprechen. Ubu noneho ngiye kuvuga kuri situation, uburyo bihagaze muri Iran, uburyo bimeze. Nawe ubwo uzavuga uburyo mu Rwanda bimeze. Kuko se Abanyarwanda benshi bagiye kwiga hanze bifuza guhita bagaruka. Yego, ubwo ukabivugaho muri make rwose, ntutinde. Viele Leute müssen ihre Heimat verlassen, weil sie sich dort nicht mehr sicher fühlen oder keine Arbeit finden. Yego, hano ni muri Iran. Abantu benshi bifuza kuva iwabo. Yego, kubera ko aho ngaho bataba bari sicher cyangwa se bataba ntabwo baba bumva bafite umutekano, kandi ikindi bashobora kuba nta n'akazi babona. Yego, baba bumva nta kazi babona. Die meisten Iraner, Abanya-Iran benshi, möchten oft nach Europa auswandern, bifuza kujya kwibera mu Burayi, und bleiben dort für eine längere Zeit, bifuza kuhaguma igihe kinini, weil sie dort eine bessere Arbeit finden, kubera ko aho ngaho bahabona akazi keza, bahabona akazi keza. Die meisten Studenten, die nach dem Abschluss des Studiums keine gute Arbeit in ihrem Heimatland finden können, entscheiden sie sich für die Auswanderung. Ni ukuvuga ngo, yego, abanyeshuri benshi barangije kwiga, yego, nta kazi keza babona mu gihugu cyabo cyangwa se iwabo. Niyo mpamvu bafata iki? Bafata umwanzuro wo kwigira mu bindi bihugu. Nun erwähne ich einige Vor- und Nachteile. Ubu ngubu ngiye kuvuga ku byiza n'ibibi. Vorteile des Lebens im Ausland. Vorteile des Lebens im Ausland. Ibyiza, yego, ibyiza by'ubuzima bwo mu mahanga. Neue Kontakte, yego, guhura n'abantu bashya, yego, cyangwa se icyo twita connexion, yego. Viele neue Freunde finden, kubona inshuti nziza kandi nshyashya, yego. Können ein besseres Leben haben. Yego, abantu bashobora kubona iki? Ubuzima bwiza. Nachteile, Nachteile, ibibi. Es ist aber natürlich eine sehr schwere Entscheidung. Ni ukuvuga ngo ni iki? Ni umwanzuro ukomeye, ins Ausland zu verreisen, kugira ute? Kujya mu mahanga. Man muss doch sein Vaterland und seine Familie für lange Zeit oder sogar für immer verlassen. Umuntu agomba gusiga umuryango we n'igihugu cye mu gihe kirekire cyangwa se burundu. Yego, birashoboka rwose ko umuntu ashobora gusiga umuryango burundu ntazongere kuwubona. Manchmal ist es schwer, dass man eigentlich nie in seiner Muttersprache sprechen kann. Yego, rimwe na rimwe biragorana kubera ko umuntu ashobora kutazongera kuvuga mu rurimi rwe kavukire. Yego rwose, iyo umuntu ari mu mahanga aba ari ikibazo kwiyadabuta, kumenyera kuvuga ururimi rutari urwawe. Sie müssen ein Haus mieten. Abantu baba bagomba kugira ute? Gukodesha amazu. Am Anfang ist es alles fremd. Yego, ist es alles sehr fremd. Ni ukuvuga ngo mu ntangiriro ibintu byose aba ari bishya kuri wowe. Am meisten vermissen Sie Ihre Familie und Freunde. Nibyo rwose, cyane cyane umuntu akumbura umuryango we n'inshuti. Sie müssen neue Sprache, Kultur kennenlernen. Ugomba kumenyera iki? Ururimi rushyashya n'imico mishya. Manchmal begegnet man mit Misstrauen. Yego, umuntu ahura n'iki? No kutizera cyangwa se kutizerwa. Yego, weil die Menschen oft Angst vor dem Unbekannten haben. Kubera ko abantu baba bafite iki? Baba bafite ubwoba, yego, ku bantu batamenyeranye. Yego, ni ukuvuga ngo hano biri mu buryo bubiri: wowe ushobora guhura no kutizerwa cyangwa se wowe ntiwizere abantu bitewe n'uko abo bantu mutamenyeranye. Yego, man hat Angst vor Zukunft. Rimwe na rimwe umuntu aba afite ubwoba bw'ejo hazaza. Yego, das ist meine Meinung. Ni ukuvuga ngo rero ugiye kuvuga iki? Meinung yawe, cyangwa se usoza ugiye kuvuga wowe kubyumva, ufata umwanzuro. Das ist meiner Meinung nach ein guter Grund für die Auswanderung. Ni ukuvuga ngo ahangaha iki ni igitekerezo cyanjye. Yego, iki ni igitekerezo cyanjye cyangwa se uyu niwo mwanzuro wanjye ushobora kuba impamvu nyirizina y'iki? Yo kujya hanze, impamvu nyirizina yo kujya hanze kuri ngewe. Wenn ich eine Fähigkeit habe, im Ausland zu lernen. Iyo mfite ubushake, yego, iyo mfite ubushake n'ubushobozi, mu gihe mfite ubushake n'ubushobozi bwo kujya kwiga hanze, werde ich das gerne tun. Ibyo nzabikora rwose. Und ich kann durch Auswandern ihr Leben verbessern. Yego, ni ukuvuga ngo kandi nshobora kugira ute? Nshobora kuzamura cyangwa se kongera ubuzima ubwo bw'abantu cyangwa se bw'umuryango wanjye mu gihe nagiye hehe? Mu gihe nagiye hanze. Yego, das war meine Präsentation. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Iyo yari presentation yanjye, mwakoze kuntega amatwi. Mu by'ukuri murabona iyi ni presentation ushobora kuba ukoze mu gihe gitoya, ntutinde rwose. Ibi ngibi ubivuga mu magambo yawe, ariko ni byiza iyo wasomye zino presentation, ugera mu kizami ukagira ngo ni ibintu byose wabonye, kubera ko ubivuga mu buryo nyine wabisomye, biza mu mutwe gusa tu, ntabwo bitinda iyo ari ibintu wimenyereje. Ni byiza rero ko mu gihe uri kwitegura ikizamini ushobora kumvikana n'abandi bajene muri kwitegurana, ukajya imbere yabo mugaperezanta, n'undi akajyaho gutyo kugira ngo mwimenyereze, kuko no mu kizami akenshi haba hari abajaji, ariko namwe muba muri kumwe muri babiri murimo muperezanta kugira ngo mubashe kumvikana. Rero aba ari byiza ko mubanza kubyitegura hakiri kare. Yego, uyu muntu mu by'ukuri mubonye ko umwanzuro afashe, afashe umwanzuro ko kuri we byaba umwanzuro mwiza wo kujya mu mahanga mu gihe afite ubushobozi, yego, mu gihe afite ubushobozi bwo kwiga hanze, yego, kugira ngo agire ute? Kugira ngo abashe kugira ubuzima bw'abantu ahindura, yego, cyangwa se yimprovinga. Yego, ndabashimiye cyane. Kanda subscribe, hanyuma usangize inshuti zawe izi video. Icyifuzo, ikibazo cyangwa se igitekerezo, ucyandike hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage ariko mu rurimi rwacu kavukire rw'Ikinyarwanda tubasha kumvamo. Tschüss, auf Wiedersehen.